Tubahe ikaze makuru yacu y'imikino. Twizere ko mumeze neza cyane, by'umwihariko muri abantu b'agaciro mwe mwamaze gukanda subscribe. Namwe mutarakanda subscribe, rwose turabasaba ngo mukande subscribe, ubundi ibintu bigende neza cyane. Tumanuke mu miriro. Derby, amakuru ari kuvugwa mbere yayo se ni ayahe? Amakuru ari kuvugwa mu ikipe ya APR by'umwihariko, kuko niyo turi buganireho cyane, ni ayahe? Ikipe ya Rayon Sport nayo turaza kuyiganiraho dusoza ikiganiro, ariko mbere na mbere tuba twahereye mu ikipe ya APR, niyo tugomba kugenda duheramo kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Abafana bayo, icyo musabwa ni ikintu kimwe gusa, ni ugutega amatwi mukaduha n'ibitekerezo, uburyo mwumvishe ikiganiro n'uburyo ibintu bimeze, ubundi mukagenda mumenya ibiri kuvugwa mu ikipe yanyu mukunda ya nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu, imwe mu makipe y'ubukombe muri Afurika. Ye, ubwo ubipinga sinzi rwose kabisa, agenda areba mu mashampiyona yose, areba ikipe zifite ibikombe byinshi, uraza kumbwira rwose. Ikipe ya APR, nyuma y'uko iri kwitegura umukino aho ugomba kwihuza n'ikipe ya Rayon Sport kuri tariki 7 z'ukwezi kwa 12, rwose derby, umukino ugomba kubera muri Stade Amahoro, hari amakuru ari kuvugwa mbere y'uko uyu mukino ugera. Ikipe ya APR yandikiye Ferwafa isaba ko umukino w'ikirarane yari ifitanye na Polisi ugomba kuba wakongera ugenda ukaba ikirarane nanone, ugakomeza ukaba ikirarane rwose, ugasubikwa kugira ngo ikipe ya APR ibashe kugenda ikomeza kugenda yitegura uyu mukino. Ariko turaza kureba ese Ferwafa irabivugaho iki? Ferwafa iraza guha agaciro icyifuzo cya APR? Ntabwo ari ikirego, ni icyifuzo, sorry, cy'ikipe ya APR cyo kuba yagenda isubika uyu mukino wagombaga guhuza ikipe ya APR n'ikipe ya Police Football Club. Ubwo ngubwo turaza kugenda tubireba, ariko ikipe ya APR yamaze kugenda ibisaba, Ferwafa nayo igenda ivuga iti rwose amakuru nasomye ku kinyamakuru Igihe, bavuga ko rwose Ferwafa iri kugenda ivuga iti rwose nta mpamvu yo kuba twagenda tuzitira ikipe ya APR gusubikisha umukino rwose, mu gihe tubona ko bikwiriye byakorwa. Turicara nk'abayobozi turebe uburyo bimeze, turebe ese bifite ishingiro kuba uyu mukino wasubikwa, ese bimeze bite? Ubwo no kugenda tubirebera hamwe. Ariko icyo mbaza abafana bayo ni kimwe: mwe mwashakaga ko uyu mukino usubikwa? Murashaka ko usubikwa cyangwa murashaka ko ukinwa? Muratubwira rwose, mwashaka ko uyu mukino ukinwa cyangwa mwashaka ko usubikwa? Mwashaka ko APR ikina? Mwashaka ko APR ikina na Polisi ikabona gukina na Rayon, cyangwa murashaka ko ibanza gukina na Rayon igakina na Polisi? Hari abafana bavuga bati rwose twashakaga ko ikipe yacu ya APR ibanza gukina na Polisi kugira ngo n'abakinnyi banze bajye muri mood ya derby, bitegura derby neza. Ariko ikipe ya APR, by'umwihariko biciye ku buyobozi bwayo, bamaze gufata umwanzuro wo kwandikira Ferwafa bayisaba ko uyu mukino wagenda wigizwa imbere kugira ngo ibintu bigende neza, babashe kugenda bitegura neza derby. Ese abafana b'ikipe ya APR mumeze mutanu muherereye amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba, mu mujyi wa Kigali, hanze y'u Rwanda, mwese mwese aho uyifana uherereye, bimeze bite? Derby murabona ushingiye ku buryo muri kwitwara, murabona derby muzayitwara gute? Ese ubona ari iki umutoza asabwa kuri derby kugira ngo ibintu bigende neza cyane, ikipe ya APR ibe yagenda ikomeza ibintu byayo byo gutsinda, kugira ngo irebe ko yagenda ikomeza kugenda yicuma yegera imbere, kugira ngo yongere isubire ku mwanya wayo wa mbere, umwanya imaze imyaka 4 rwose iwuryamyeho mu gihe kidahinduka? Murabizi, saison 4 rwose iryama ku mwanya wa mbere, itwara n'igikombe. Nibyo ishaka kongera gukora uyu mwaka, nubwo abantu benshi bavuga ati biragoye, Rayon Sport iri ahangaha irakomeye. Ariko ubuyobozi, abakinnyi n'abafana ba APR rwose bakubwira ko ibyo ngibyo ni ibintu byoroshye cyane. Bo barasabwa kwitwara neza muri match zabo, ubundi ibindi bakabyihorera, ubundi ibintu bikagenda neza cyane, ikipe ya APR tukaba twakongera kuyibona iri iryamye ku mwanya wayo wa mbere. Kandi ni ibintu bishoboka cyane, ntabwo byaba ari ibintu bitunguranye, kuko ni ikipe ikomeye igomba kugenda ikora n'ibikomeye. Iyi ikipe ikomeye nayo ikora ibikomeye kugira ngo ikomeze kugenda igaragaza ubushongore n'ubukaka bwayo, abantu bagende bavuga bati ikipe bita Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu ni ikipe ikomeye, ni ikipe y'ibigwi, ikipe y'amateka, ikipe ikora ibigoranye. Uyu mwaka rwose ubuyobozi bwijeje abafana igikombe. Ubwo ni kugenda tureba se bizaca mu yihe nzira. Ubwo ntabwo tubizi rwose inzira bizacamo kugira ngo itware igikombe, n'uburyo tubona iri kwitwara itari kugenda itsinda neza cyane. Akabazo mbaza abafana ba APR, ubundi nkahita nimukira kuri Rayon ho gato nk'umunota nawo utuzuye: ufite abataka babiri, Mbaoma n'uwo bita Mamadou Sy, ninde wakatakisha kuri derby? Ubwo uraza kutubwira ninde wabanza mu kibuga. Ese Mbaoma yabanza mu kibuga, Mamadou Sy akamusimbura, cyangwa Mamadou Sy yabanza mu kibuga akaza gusimburwa na Mbaoma? Ubwo uraza kutubwira. Ikipe ya Rayon Sport nayo, biciye ku mutoza wayo bita Robertinho, yatangaje amagambo akomeye cyane, avuga ati: "Rwose match ya derby ni match menyereye, ni match nagiye nsinda kenshi, ntabwo biduteye, ni match nk'izindi, tugomba kugenda tureba uburyo twayitwaramo neza." Iyo mutoza we wa Rayon Sport we, icyizere ni cyinshi ko derby ariyo match yoroshye ahubwo agomba gukina muri iyi saison, kuko gutegura derby ngo biramworohera cyane. Uwo ni Robertinho. Mfashe umwanya ngo mbashimire, ndabakunda. Mwibuke gukanda subscribe no kukazogera, mukandeho. Ciao ciao.